Mpaka ngiye match mbere itangira, namaze ko wagiye stream. Samba boy. Samba boy. Korama. Mwe ni muri abatoza, ni umwarimu. Ewa, umukino wahuzaga ikipe ya APR Football Club ndetse n'ikipe ya Etincelles urarangiye ikipe zombi zinganyije ibitego 2-2. Uwitwa Watara niwe wabashije gutsinda ibitego bigera kuri bibiri byose, ariko aho aviriyemo hakajyamo uwitwa Victor Mbawoma yasimbuye uwitwa Mamadou Sy. Ikipe ya APR yasubiye inyuma cyane ku buryo yageze aho ngaho rwose bakayataka, no kongera gukoza kuri ballon bikaba ikibazo. Ewana, abafana barabitekerezaho gute? Barabivugaho iki? Reka twumve ibyo bavuga. Ndagenda mpegera kabisa, ndagenda mpegera. Turasaba ubuyobozi bwa mbere basuzuma ikibazo kimwe. Niba baramuhaye igicucu, nimba bareba bamwinjirira, bakamubwira agasimbuza. Urabona umwanya wa mbere muzawusubiraho. Mugitozwa na Darko Novic ntabwo muzawusubiraho. Nta mwanya mbere dufite, Dariko ni ikigeragezo. Ubuyobozi bwirukane. Bamwirukane. Buriya yakoze ikintu cyiza, nawe ngende mfite ubushobozi muri APR, uriya muntu ntabwo yari i Kigali. Uriya mutoza ni ikinyuranye. Niba babuze amafaranga bishyura, bafite amafaranga. Uriya mutoza ni sanse, ni iki ukeneye? Ewana, abafana b'ikipe ya APR Football Club bati Darko Novic ni umuswa, ati nta n'uwo dukeneye. Reka nerekeze ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport, numva uko abafana barimo baravuga. Ewana, reka nerekeze kwa Rayon. Ibyishimo ni byose, ni ibyishimo, nguwo Nyiragasazi. Ikipe yanjye uyu mwanya twarawubatije. APR twayitije umwanya. Ahubwo namwe twarabatije. Uretse gatoya, uretse gatoya, iyi urayegeka kuri nde? Uvuze gutya. Kukunganya urabyegeka kuri nde? Nagira ngo nkubwire ngo muri football byose birashoboka, gutsinda, gutsindwa, byose birashoboka. Ariko uyu mutoza nawe nagerageza amenye icyo dukeneye. Dukeneye igikombe. Nareke gukora insimbuza, nareke gusimbuza kuriya kabisa, niba wakoze amakosa. Ariko nanone Reka nshake n'umureye, reka nshake kamanze mfate uyu mufana Gacuma. Nta mutoza urimo, nta 11, nta 11 afite, arahinduranya Tangaza Club Giant. Abapangayi ni mwebwe. Abapangayi basohotse batangaje. Tuzabeti tuzaba ari 5 zane 15. Urumva Kagame mwaje gucuruza gahunda zabo. Gahunda zabo itangaje. Umutoza ajya yigendere, ahambire utwe agende. Mumwerekeze agende. Mama buriya nyina irubavu nawe uzagenda agapfumbata urukundo nuko turi kuri pasika bigatuma bikubwira. Abimye pasika uyu n'ama YouTube n'amakino yose mbega tuma hano hose. Reba umutoza buriya ngo azaduha igikombe, sakafa ntayiduhe. Urumva bazatugeza mu matsinda. Ariko kuki amahoro? Abakinnyi dufite ni bazima, akagenda ahinduranya, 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 twahinduranya bajya mu isuku. Ewana, abantu bose barahuriza ku mutoza, bati umutoza ntakirimo. N'undi hano rwose, ewana. Asimbusha Madusi, ashyiramo uwo bita Mbawoma, yambara imusare ku munsi mukuru w'izuka rya Yesu. Nyiragasazi, bigenze bite se? Ebana, bayita Nyiragasazi, yitwa Nationale. Yego. Kampani bita Development Network. Umwami w'igihunyo. Soma. Kwiyamamaza igihumyo. Nta kibazo rwose. Abanyarwanda bakora akarima k'igikoni gakubiyemo dodo. Ntibitubuza yuko tukubwira ko bagutambutsemo. Ariyo mpamvu nanjye Mu meze bihumyo neza byawe. kubera ko ndya igihumyo. Yego. Niyo mpamvu mbwira Abanyarwanda bose ngo iyi kipe yacu ifite icyerekezo igomba kujyamo. Niba dufite icyerekezo tugomba kujyamo, reba uyu mutoza Nyagasani. Umutoza ari kubasubiza inyuma. Mumubwire ko Ari akiri gutana. ikipe y'ingabo, mumubwire ko atoza ikipe y'abakomando, mumubwire ko atoza ikipe y'intwari, mumubwire ko atoza ikipe y'abafana bamenyereye intsinzi. Twamenyereye intsinzi, ntabwo twamenyeye gukubitwa, ntitwamenyeye no kubabazwa. Twebwe dushaka ibyishimo. Uyu mukobwa we tuzamukurikira mu ntara zisigaye gute atarimo gushwanyaguza, atarimo Igikombe gutsinda? wakivuyeho cyangwa uracyakora? Ntabwo igikombe nakivuye. Oya. Aba siporo nabo bari mu mandazi mani, nabo bari kuyangayanga. Sinababwira. Ejo warabarebye. Ndakubita Rutsiro ku Gisenyi mani, urumva rero njye nta bwoba mfite. Njyewe nza ubundi ni ukuvuga ngo ingabo ipfa ikivuga ngo ndatsinda. Ni ukuvuga ngo njyewe rero ubutumwa naha Abanyarwanda, yaba abafana PRFC cyangwa abafana Rayon cyangwa Mukura, Etincelles, Kiyovu, byose amakipe yose yo mu Rwanda, APRFC izatwara igikombe cya shampiyona n'icy'amahoro bro. Uracyari stick, uracyari. Yewe, ndacyakomeye gutwara. Yes, yitwa Nyiragasazi. Nyiragasazi rero amaze kuvuga yuko n'ubundi igikombe bakiriho. Reka nerekeze ku ruhande rwa Etincelles. Abafana ba Etincelles barivuga wiki? Yumvire nawe ndetse n'abafana ba Rayon Sports muri rusange. Naramubwiye ati: Etincelles, wowe n'ayo magambo ufite n'ukuntu wari ukuvuga ngo twagurishije, jyana ubwo bugambo iyo hirya. Uri kumva? Ntabwo wishimiye. Uri kumva? Etincelles, njye navuze ko ndi umufana, mvuga ko ndi umukunzi, mvuga ko nzayishyigikira mu bibi, mu byiza, kandi koko nabo barabinyeretse, baranyibwiye, nyirabakunzi, turaganira bishoboka, barambwiye ati: APR ntizigere dutsinda, Rayon Sports nayo. Yes, reka mbashimire rero mwebwe twabanye kuri uyu mukino w'ikipe ya APR Football Club ndetse n'ikipe ya Etincelles. N'umukino urangiye binganyije ibitego 2-2. Ku rutonde rwo bimeze, ekipe ya Rayon Sports irarusha ikipe ya APR inota rimwe. Mu by'ukuri, nyuma y'uko biba binganyije, ekipe ya kuwa kabiri, ikipe ya APR Football Club ndetse n'igikombe cy'amahoro nacyo kizaba kiri kuba, aho ikipe ya Mukura izaba yakira ekipe ya Rayon Sports. Uyu mukino ugomba kuba nubwo ekipe ya Rayon Sports itari yatangaza ko izawitabira, ariko ugomba kuba uba. Aha ngaha ni kuri stade y'i Nyamirambo. Reka dusubire ubutaha. Nitwa Tiripati, ndabakunda cyane.